aritwitwara neza yaraje ahabura umwe izindi mbaraga ari kwerekana amatwara ye ajyanye na Manchester United ashaka kwigaragaza kuri Old Trafford ahora buri gihe ashaka umupira ngo agire icyo ahindura mu kibuga ndetse anafashe bagenzi be kandi uburyo yateye muri penalty byarakataraboneka aho hari imbere gato nyuma yaho yatsinze igitego cya mbere mu mashitani atukura gusa n'ubundi benshi ntabwo babyumvaga ubwo Organa Socha yatangazaga ko Bruno Fernandes yatumye ikipe yongera guhumeka no gukora cyane gusa mu by'ukuri ibyo yavugaga ntabwo byari amarangamutima yo gutsinda Manchester Derby ahubwo niko byari bimeze Fernandes yatumye Man United izamura urwego ndetse biranagoye kubona undi mukinnyi wagize umumaro nk'uwe Zlatan muri 2016 yaba umwe mu batekerezwa ariko umubare wameze gutyo ni muto hafi ya ntawo Nyuma y'imikino 9 muri Man United bisa nkaho bitangaje ko umuntu yatangira kugiranya Fernandes na Wayne Rooney Eric Cantona cyangwa se Paul Scholes nk'uko byatangiye gukorwa gusa nicyo cyerekana uburyo abafana banyuzwe bakanishimira ibyo Bruno Fernandes ariko baha barimo baranezezwa n'ibyo biteze kuri Fernandes ndetse bikaba birenze agapira keza yashituriye Martial mbere yo gutsinda igitego cya mbere muri Manchester Derby bamubonamo ubuyobozi ishyaka inyota yo gutsinda bamubonamo buri kimwe Manchester United yarabwiye ko izabona muri Fernandes kwa muzi muri Portugal no mu Butaliyani we can talk about a new start after Bruno ntabwo twavuga ko habaye impinduka kuko Bruno yaje si Bruno ni ikipe ntabwo umukinnyi yahinduye ikipe impinduka ziba iyo buri wese ashyizemo imbaraga mutumbiriye hamwe everyone push together for the same side muri Novaro bamuvuga nk'umwana wamaraga amasabiri arimo yiciraguraho nyuma gutsindwa hariho hose muri Udinese umukino wa ping pong na Robert Pereira ngo bagurimo guhatana kurenza uko mu mikino Olympique muri Sporting Lisbon yabaye umuyobozi na kizigenza aho yagaragarije impano yitezweho muri Manchester United ubwo yahabwa ikarita itukura ku mukino wa mbere n'ikipe yo mu bwana bwe Boavista amashusho yaje kumugaragaza ko biturugirwa mu rwambariro ni nako gutuka umusekirite wari umuri imbere ati ndeka mva imbere ubu busabwa urugi rwanyu nzarubishyura nawe genda wiyi ibindi ntabwo nabivuga gusa kamere nk'iyo New United yasinyishije umuntu utajya wemera gutsindwa utajya ushaka ikindi kintu kirenze kwitwara neza kwe na bagenzi be umusore ukiri muto wakuriye mu bukene mu majyaruguru ya Portugal mu mujyi wa Maia atajya asubira inyuma yewe kandi imirwano yo bibaye ngombwa ijyamo nkuko Pep Guardiola yabibonye ubwo bateranaga amagambo ku mukino wa Derby uheruka No, I think I talk about this with some friends. Some people think like Pep wanted. Yeah, nkeka ko nanabivuganyeho n'inshuti zanjye. Abantu benshi baba batekereza ko Pep yatwaye buri kimwe. Se Bruno ni umuntu nyabaki wo guhangana nawe. Gusa umwanya amagambo yambwiye yaransajije bityo nubwo nkunda Pep kubyo yakoreye umupira w'amaguru. Ariko muri ako kanya ntiyanyubashye. Nanjye icyo gihe ntiyarakwiye icyubahiro cyanjye. He doesn't deserve my respect at that moment on the pitch. Fernandes yandikishije izina kuva yaza muri Manchester United aguzwe amafaranga ashobora kugera kuri miliyoni 68 mu gihe akomeje kwitwara neza nyuma gukora ikizamini cy'ubuzima ndetse nafashwe video igaragaza ko yasinye tariki 30 Mutarama ubundi ntawe ari kumuveba yahita yisubirira mu rugo ngo asange umugore we Ana n'umukobwa wa Matilda warimo yizihiza isabukuru y'imyaka 3 gusa uyu yahisemo guhita ajya mu myitozo Cannington ngo akorane n'umutoza w'ibijyanye n'ingufu Bruno yakoranye imyitozo ya mbere na bagenzi be kwa gatanu bukeye bwahita ajya mu kibuga mu mukino bahuriragamo na Wolves aho byahise bigaragara icyo azaniye ikipe niwe wateye amashoti menshi mu izamu ni nawe watanze imipira myinshi kurusha bagenzi be bari bamaze umunsi umwe wonyine babonanye Miguel Pedro atoje Fernandes muri akademi ya Adel Pasteria yaje gutangaza ko mu kibuga yabaga ameze nk'aho ari we bosi muri United ntabwo batinze nabo guhita babibona nyuma y'imyitozo ya mbere gusa yari mabwira Aaron Wan-Bissaka ibyo gukora Bissaka hari yabaga ari gutekereza atari kuyo n'indi uri kumbwira ibyo gukora gusa Bruno ngo yaranabikoraga kuva ku myaka 15 niko yahoze nikaremye nikateye nikayoramo impano ye ya ruhago Wan Mata yabibera umuhamya I think we understand football the same way. We like to play in the same way, passing and moving and giving lines and nyeka ku buryo twumvamo ruhago ari bumwe uburyo dukina ni bumwe duhanahana dushakisha barutayizamu bacu nk'uko twabikoze none
mwabibonye ku gitego cya Igalo cyarakataraboneka. Bityo ni byiza kuba dufite Bruno mu ikipe. Gusa Igalo nawe yari gutsinda hafi muri buri mukino akina. Muri Manchester Derby, Bruno ntabwo yatinyaga gukankamira Daniel James, ubwo uyu musore yahitagamo gutera mu izamu aho kumuha umupira kandi ariwe wari uhagaze neza. Ibi bikwibutsa umugabo utarigeze yicuza ubwo amajwi ya WhatsApp yajyaga hanze agaragaza uburyo arimo akubita inshyi abakinnyi ba Sporting Lisbon ngo nta soni agira muri we iyo bibaye ngombwa arahana. Fernandez ngo yamaze kwigarura icyubahiro yaba umutoza n'abakinnyi ngo baramwemera baramwubaha. Uyu ni umukinnyi ngo nyuma ya buri mukino uhita ujya mu rugo akicara akawusubiramo areba amakosa yakoze ndetse n'aho bagenzi be bakinnye nabi cyangwa se neza. Fernandez yahise agirana ubucuti n'abakinnyi bavuga icyesipanyoro muri iyi kipe ndetse yahisemo indirimbo yo muri uru rurimi ubwo yarimo yakirwa na bagenzi be mu mwiherero wabereye i Maribera mu kwezi gushize. Gusa yatangaje ko Diego Daro ariwe umutwara mu myitozo. Uyu kandi nyuma ya derby yagaragaraga arimo kumwenyura anatera Brage na Anthony Martial ubwo bari bamaze gusimbuzwa ndetse intsinzi yizewe. Kuri ubwo bari bamaze gutsinda ikipe y'agatangaza ya Pep Guardiola yari imaze gushyirwa hasi. Fernandez mu kibuga yari yarushije kure mwene wabo Bernardo Silva. Ubwo United arimo yishimira intsinzi Old Trafford na Old Gunners Social Pepper abafana bari baje ku bwinshi hari ibyiyumvo ko hari ikintu kirimo kirahinduka muri ikipe yari imaze igihe kinini isa nk'iri mu mwobo. Ku isonga ry'izi mpinduka hari izina rimwe ry'uyu musore w'imyaka 25 Bruno Miguel Borja Fernandez. The support I receive from the fans from since the first day. Uburyo abafana bashyigikiye kuva ku munsi wa mbere numvise indirimbo bampimbiye mu by'ukuri ndazikunda. I'm like is today's I'm here and I already have the song. Do you like the song? Can you sing it for us? I can hum it. Hum it. No. Bruno, he keeps prospecting like Cristiano. He goes left, he goes right, make defenders look. He's our Portuguese magnifico. I can't believe he swore. I'm just joking. That was very good. The love they give me in these first months is really good. For now, urukundo banyeretse muri aya mezi ya mbere ni agatangaza. Gusa ubu biracyari bishya. Iyo ukoze akantu gashya baba bashaka akantu gashya nanone ugakomeza kugerageza. Biba byiza iyo murimo gutsinda. Abafana baba batuje bacecetse ariko birasanzwe ko iyo mwatsinzwe ubutaha ugashaka kongera kugerageza ibigoye ntabwo bibashimisha. Maybe if you lose a game and the next game you take the risk, maybe they are not.